ko ari ngombwa kwegera abantu bazi amateka. Aba bagabo mwatumiye nibo nkunze kubarangira kubabwira ati nibo mugomba kwegera. Ikindi ni ugusoma ibitabo. Twagize ibibazo imyaka ibiri ishize, dupfusha umugabo witwa Gaston wo mu Nord Kivu, yari monima ya biblioteki ya kino kibazo. Kenshi usanga bigoye kugira ngo uhite ubona umuntu nk'aba bagabo bazi ababazi ikibazo cya Nord Kivu ni cya Sud Kivu à la fois. Usanga abantu wenda zi localement zi ibibazo mu buryo lokal, ariko abazi ibibazo mu karere kose usanga ari bakeye. Voilà, iyo nicyo kintu natangiriraho. Ikintu nakongera ku byo bavuze, imbuto y'abakoroni mwagiye mwumva, mugenda munayibazamo cyane. Ntabwo yari difera n'ahandi hantu hose bagiye bakora ibintu bya indirect rule. Indirect rule babikuye, ni modele ya guvernance bakuye ku Bongereza. Colonisation ubundi yari imeze nka strategi yo kumenya ukuntu uzajera le natif, abantu uzajyayo kukujera, uzabajera gute, mbese ni nk'imitego n'ibihe bya slavery, uko uzafata ababirabura, uko uzabashyira muri bato kugira badacika, strategi zo kwica abashefu kutimye, kubakorompa, gukorana nabo. C'était vraiment une philosophie bien organisée, na colonisation niko yari imeze. Donc ababirigi bafashe iyo model bayikuye ku Bongereza, Abongereza nabo bari bakuye ku Spanish, Abaspanish bari bayikoresheje mu gice cya Amerika Latine. Iyo indirect rule rero irimo nyine ibiriya bintu mwavuze by'ukuntu bagiye bafata abashefu babona ko basa n'abantu bashobora kuresista. En fait muri Congo c'est très dommage, c'est très tragique. Ibo bahise baplika formule basanze mu Rwanda, bavuze ko bageze mu Rwanda basanga umwami usa nk'aho ari organize, bavuga ati abangaba bageze muri Congo bafata abandi bene wabo, sinabo duhite dukora ibyo twatekeje mu Rwanda ko bazatugora. Mu Rwanda mwibuke yuko habaye strategi babona yuko ari umuntu usa nk'aho ari avance, bafata decision yo gukorana nawe partenariat. Nyuma baje kumukora ibintu bya relegation, ibyo byamusinga muzamwumva, ari nabyo bakoreye abashefu b'abatutsi, abanyamurenge muri Sud Kivu, muri Congo. Iho bagenda bakaranduraga amashefu ubusheferi zabo bakazikuraho. Muri Sud Kivu wenda babivuze, hariho izwi cyane n'iyo umugabo witwa Kayira, bakunze kuvuga n'iyindi witwa Gahutu. Izo ubwo baragenda barazirandura barabarelega bata mu mashamba. Ari ibintu bibabaje, kugira ngo nkunze kubwira abantu nti udafite umujinya w'ikibazo sadire nta prise de conscience ubona afite. Ntabwo mvuze umujinya wo gukora nabi, umujinya ni umujinya uva mu kumva ikibazo. Urumva izo histoire mbavuga zo kurandura abashefu ukabakuraho, ntabwo babikoraga gutyo ngo barasiprima leshiferi, barabafataga bakabangaza. Uwitwa Musinga bamutwaye aje kupfira, bamutwaye Cyangugu hagira imyaka irindwi ahagorewe, yaravuye mu bantu biwe, nyuma babona ko asa nk'aho yegeranye n'abantu, abona ko basa na bene wabo, bamufata bamukura hariya, bamucishije imirimba, bamucishije force bendera, bamugeza za akademi, bamuta ahantu bitamuba arahapfira. La même chose mvuga Kayira, bamutwaye ahantu mu ishyamba, bicwa n'inka zirapfa, zicwa n'indwara zisimo, abantu barapfa barashira, bagarutse ari abakene barashize. Na Kayira Muhinyuza niho yaguye n'abagore be. Exactement. Muri Nord Kivu hari za shefe za Jomba, Bwisha, Gishari, Bzahi, izo zose baragiye bazihinduramo abandi bantu. Hariya muzamubona ahantu hariya hafi yo kuri Goma muri Nyiragongo, hari ubwoko bita abakumu bagiye babaramansa, bakaba urumva la vraiment le degré de la haine,
ubwo ngira ngo bijye muza mwumva muri Congo bavuga ibintu by'amateori conspirationiste ngo yo kuramplacer la population. Abazungu nibo babikoraga, baragiye bafata abakumu babakura muri bice bya Rubutu, abandi bakura mu bice biva nk'ikindu barabazana babaplantari. En fait kugira iyo uzanye umuntu mushasha baba bashaka kugira ngo bareduire wenda le conflits shaka kuba loko ibyo ni amastrategi bagenda bakoresha kugira ngo barandure amasheferi. Hari umugabo birukanye bamuta aja gupfira muri Congo Central, ni sekuruza abanda, ni sekuruza aba Laurent Kunda, so cyangwa sekuru quelque chose comme ça. Alors sinje muri birebire akantu nakongeraho mugomba kuzajya mwumva iki kintu cyo gusenya cya identity cya politique d'identité ukuntu ababiri bayizanye. Ikintu mugomba kuzajya mwumva nuko barasiyalize abatutsi, racialisation. Ako kantu mugomba kuzamo kumva, aho ka racialisation ni kukubita, ni ukubita ko ari abandi, ni abandi, mbese nabo bameze nka murumuna w'abazungu, nabo ni abasettlers. Niyo muza mwumva biriya bintu ngo le native, les autochtones, ngo settlers. Umugabo witwa umuprofeseri witwa Mamdani, sinzi ko yoba agihari, iwe akunze kugaragaza icyo kibazo, yerekana ukuntu bafashe nationalite zibiri. Donc muri Congo aba nationalite zibiri, donc nationalite ya autochtoni na nationalite d'appartenir à la nation, ni civic citizenship, donc native citizenship na civic citizenship. Donc bisobanuye yuko l'autochtoni ibarizwa muri sheferi, bakuyeho sheferi, bakuyeho native right, bakuyeho native right no kuba mu gihugu bumeze nk'umuzungu. Mbese aba basirikari bose muza mubona barwanye RCD, barwana AFD, barwana byose, babafata ko bamercenaire kimwe na Jascram. Bari abana bacu bose barwanye mu bice byo kwa Bemba tusa, babafata mbese ni kuvuga ngo hari nka Jean-Claude Van Damme nka uko babafata. Donc kubera icyo kibazo cya racialisation, ni nayo birumvuza wumva agaseka akavuga ngo se ngo wowe ngo kurumva ngo urumva wowe ngo urumva wowe umunyekongo ngo ni ukuvuga urumva umunyekongo. Nta bundi bwoko transfrontalier bakoze icyo kintu. Ahantu hose wumva ngo ababemba ibo bumva ko ari normal, ababemba baba bari hari ahantu hose bumva ko ari normal. Aba bakongo muri bakongo narahageze ugasanga bari abantu 60% y'aba bakongo baba muri Angola, y'a pas de problème. Nagiye muri Gemena n'ahantu bita Bomba, abantu bari abantu bose baba bene babo mu Butu, abangwaka n'abangwande bari abamungu, abamungu usanga buzuye buriya za Gabo, nta kibazo. Hari n'abantu bavuye mu Rwanda muri 94 nka 40,000 iri ahantu bita ngo ni Mungala, 40,000 ibo bafite isoko, baratuye, bafite n'amahoteli, bo barabemeye, bigeze kugera n'umumere de la ville. Abantu bavuye mu Rwanda 94, icyo nicyo tukibereka ibiriya bya racialisation. Banyangoma bavuye 93 avuye Burundi, bageze muri Congo immediatement. David urahanga sentemwe deja yari ari incorporé muri guverinema provincial, niwe bari bagize umukuru wa HCR ngo niwe uzogenda gutwara abanyamurenge abakura muri ho plateau Nyangoma. Donc c'était le ministre wa réhabilitation, en fait 2 mois 3 mois après avuye mu Burundi. Ikibazo kiba hariya ni ikibazo cya ideologie ya genocide iri basé sur les théories racistes. Ibyo abazungu bakoraga bagiye basutena n'amateori yabo yabizamuzamwumva ngo leamite zakoreshejwe muri genocide 94 n'ubungwe biramwumva ngo les empire ima, byose byagiye bikorwa biva muri byo amateori ngo le bantu ngo les amite, ibyo byose ni ibintu de mite biragenda barabikoresha kugira ngo bubake kuri icyo kintu cya racisme. Alors noneho reka ndekere aho ngaho, nicyo nashaka kongera ibyo bacu bavuze. Ibyo noneho nashatse kubereka yuko kiriya kibazo muvuga cyo kuburana n'Ububiligi aricyo nkipita nsubiza icyo kibazo.
nanjye nari mu bantu barimo gutegura inyandiko icyo gihe byari bivuye muki byari bivuye muri George Floyd niba George Floyd uriya mwirabura George Floyd rero ikibazo ciwe cyaragiye kiva mu byo muza mwumva bise ngo ni Black Lives Matters. Black Lives Matters yatangiye gukweshoninga ikibazo cya racisme historique. Or uvuze racisme historique uhitugwa kuri King Leopold. King Leopold de Bayi Wizamu n'ibintu yakoreye Congo n'ukundi yishe abantu 12 miliyoni. 12 miliyoni rero bibaye gucyoga bavuze ibintu by'abantu bishe hariya. Bya racisme historique immédiatement le passé colonial de la Belgique est questionné. Icyo gihe hava in enquête y'umwami. Umwami avuga tuke reka turebe noneho ko twibagira ikintu bakoresha demokarasi hano no kwiyeza. Kwikliniga no gufata komisiyo ikagenda kuko ngo twakonsesa abantu bose bishwe ubwo noneho badushira muri opposition twese. Hamwe na basafari twari kumwe n'umukobwa uri hariya witwa ni Irene Kamanzi. On a fait un beau document. Yo document irahari ubungubu na je pense safari yatubwira niba ari confidentiel hakwiye document irahari twatanze muri iyo enquête y'umwami. Ibirego byose muvugana twarabivuzemo indani. Twavuze ikibazo cyacu twese hamwe twakivugiye hamwe. Donc ntabwo hari ngo abantu umuntu uri kivunga abantu mu sisi. No, twese on était ensemble parce que le problème va dukoze nimwe. Cyo gihite gisubiza ikibazo cya kingdom. Ndaza kumusubiza icyo yabaje ngo se kuki badufashe kimwe baduperisekite kimwe ariko tugasamba kubiri. Gusamba sinzi niba icyo kinyarwanda abandi bakizi kwisobanura cyangwa kuburana. Oya c'est plus fort que ça. Gusamba no c'est dire tu veux mourir ariko tu veux mourir seul. Urashaka gupfa ariko urumva ushaka gupfa ugasanga ushaka wihisha wenyine. Alo donc ikibazo kugira ngo mucyumve ko gikomeye kuruta uko mwagitekereje cyo kuca babiri muranumva turakumva ikibazo ntabwo worega ni nko kuvuga ngo uraje kubwira yakutumba cyangwa uraje kubwira sinziga l'équivalent yakutumba mu n'urukivu sinza mumenya habaho benshi bubagira benshi ariko twese ni benshi dufite 57 groupe armé nabo bafite nka 200 nk'abakabari abakabido ba nduma n'indisenduma ni nguko waje kubwira umumayimayi ngo tubwire ukuntu watwishe ngo kandi ugomba kuba accountable ni kububirigi bumeze bubirigi bwano ni kububirigi no musobanu kubira tubasabye iyo enquête rero yahekeye basohoye raporo ya 500 pages batuvuzemo muri 3 lignes bahise bahekera muri kiriya kibazo cyo kwica abantu bakawucu bari abantu bishwe bari batemwaga ibiganza bavuga ibintu byiza bavuga donc take muri 500 pages take ntucavuyemo kundagira ngo abantu wena nka David bakurikirana isware cyane babyumva ukuntu byagenze. Alo aba bantu uje kubabwira ngo baturenganure aricyo bashakaga nuno munsi batarahindutse ubu nyine centre de recherche zabo zose zuzuyemo abantu bagomba gukrea narrative contre les tutsi nabitwa abantu bakun valansurut muzamubona bari abana bavukeje ubundi sabana ariko bari ba boissere ari abantu muzamwumva ngo ba kivu security chwaka ari abantu muzamwumva bitwa ngo ni ngo Congo research group abantu bazumva ngo groupe bamukwege bari muza ama think tank atandukanye hari abantu benshi ba RFI hari abantu usanga hari ama network menshi yose ari finance n'abazungu gukrea narrative yo kwanga abatutsi yo gukrea kiriya kintu cya genocide. Alo ese kabo ngabo nibo uje kubwira amategeko nibo uje kubwira agateka akarengane ni ngo kuja kwigisha abadayimoni bibiliya c'est pas possible. Alo abo bantu ubabwira ngo nimudukize nta kintu na kimwe cyahindutse n'abantu ba ubunyine ikibazo cyabayeho ubunyine abatutsi bo muri Congo ikibazo bafite batwangira kubera Kagame perezida Kagame nicyo batwangira byariyongereye suko aricyo yabakoze nuko bamwanga gusa suko aricyo yabakoze kuri ko ibyo ibiri yabavuze muri Congo
bandika byo muri Kongo ni ibintu ni kuvuga ngo si ushaka kwicimbwa ugomba kuyita ikintu kuyita ikintu ba nicyo batwangira hari umugabo w'umuguverineri muri Kivu bigeze gufata guzinduka amakuru baravuga ngo Kagame yapfuye umuguverineri ahamagara umugabo w'umunyamurenge aramuhamagara amubwira ngo ugende ubwire abanyamurenge hose bari ngo mubabwire ngo bihishe umugabo w'umunyamurenge amubwira ati come on Kagame niba yapfuye muratwica hati no murahita mupfa mwese turi mundi murapfanga twebwe turapfa kubera Kagame yapfuye c'est comme ça alors bano bantu ikibazo bagira n'abazungu aba bazungu bafatikanyije biriya bintu barabizi Louis Michel azi kiriya kibazo abazungu bose barakizi ubwicanyi bazabubona bitakwira baramumansionize muri za raporo muzamubona nani raporo za groupe y'abexpert banasuzi ibintu bandika uzarebe kuvuga ngo bishe umututsi cyangwa bamutwitse ntibaza bavuga identite y'abisha bamutwitse ntibaza bavuga na identite y'uwo batwitse icyo nicyo kintu muzabona gitandukanye ariko muzarebe yo kuvuga ngo mventi wahishe abantu bavuga identite zabo bakavuga na identite y'abapfuye alo nako akarengane kuko nashaka ngo mbatere umujinya mumenye ko akarengane ari kanini kuruta ngo mwavuga niyo solution iyi solution ahubwo ni ugushaka urukiko solution iyi ahubwo ni ugushaka les institutions z'abanyafurika niziriya zimeze nk'izimera nka dagoni si dagoni sinzi ko abantu umuntu urukivo yize dagoni ni ikintu yinka yapfushije uzupfa gufata uruhu ugapfundamo ibyatsi kugira ngo uyihende urebe ko yareta ugakama bari hari aho yazimera nka dagoni aho ibi bintu byose bihariye by'institutio regional ni bimeze nka dagoni za dagoni zuzuye hariya gusa alo ibyo bintu se wobikuramo iki ni ibyatsi zuzuye biri mu ruhu ni ibintu bafinansa biri hariya bidashobora kugira ngo bifate de probleme afrique birebe ukuntu bya resoudre probleme afrique kugira ngo habe stabilite habe economie icyo nicyo kibazo kiri hariya ahubwo ni ugushaka amategeko amategeko nabonye abantu muri Namibi bashatse ukuntu barega Allemagne baca mu mategeko abantu bakikuyu bareze nani le gouvernement britannique baca mu mategeko birakunda twe nuguca mu mategeko nti waje kuburana n'abubirigi ngo ubabwire ngo bakumvire imbabazi n'ubu ngubu ibyo baha bakora ni ibintu biri sans faute plus mauvais kurusha ibyo bakoze depuis des siècles alors ça icyo ngicyo mukunze gucya mushaka izindi nzira akabazo kanyuma wenda navuga na ku kingdom yabaje tse kuki abantu batavuga rumwe n'urukivu usanga birwanaho n'abandi bakirwanaho bo hari amarezo amwe yumvikana nyuma no 1990 ibihugu zari bifunze frontiere zari zifunze zose distance ntabwo ya permeta kumenya ibibazo biri mu noro n'ibiri muri sud nk'intambara ya kanyarwanda abanyamurenge ntabwo bayizi nibubaje mu nukivu ubaje murere ntabwo bayizi nabo murere yatumaze hinkire iratumara abantu imera nk'ibingi bya deracine mabingi byabaye abantu baragenda bajya hariya muri plane mararira bicira bamara bakora ikintu cyatwirwana n'ubungira basubiraho bararwana barongera babonaho plateau yabo ubaje abantu mu nukivu ntabwo bazi ibya murerisme abantu bari barijere muri ubwo buryo kubera za frontiere zazifunze de hari ikibazo baza bita ibintu bya les entités territoriales décentralisées bigize iminsi bibaho usanga urwo rwakabo barabarizwa aho hava abantu bose les élus babarizwaho bava abandi babarizwaho bava les politiques locaux zigatuma nyine mu baloko les liens zikaba difficile abantu ngaya ba bagabo ba safari bari Kinshasa bose antukanti ba izo payine ine izo combattu ensemble mais ugasanga habaye des petites divergences na nyuma yaho ntabwo aribo bonyine na responsable cyo kibazo na nyuma yaho nje nageze kinzangira Kinshasa nige nakoreraga nahamagara ba general bo mu nuru kivunga ngasangira na umwe umwe kamuramutsa bose arabo mu side ariko nareba abapolitisiye nkabona abapolitisiye ntibabazana hamwe ugasanga
aba bajenerali bonyine barazi kubera bo bari mu gisirikare gisekare kizakemera nka equipe equipe ya Kavumbu ariko wa politisi tiba bafite hamwe icyo nicyo kibazo nabonye kiza gipfira hari Kinshasa a Kinshasa ni wapfira ibibazo byose ako baturage bararenganye no runa si bamenye gitu gitu ni bamenye abanyumurenge bakunze kwirwanaho bazi ikibazo nibo bonyine babafite ikindi kizambona gikomeye ni cyo ngicyo ni politike ya indi kuvuga ati wewe urantera ibibazo fite ibibazo deja uraje kuntera ibibazo nitufatikanya nawe ni politike niba bari ya indi ya syndrome ya Stockholm niko zavuga sadire ntunyegere aho bazakugira bazo nyice banyice none bazanyicejo umunyamasisi uraje umuntu umunyejomburaje uranyegereye tugiye kubana no ibyo ngibyo ntabwo ari byo ibintu ugasanga nyumurenge bumva ko wenda ari bo bategereye u Rwanda cyane par proximité et ça c'est très faux ye hari proximité ariko niba hari abantu bafite une histoire de liens zose z'akarere nta bantu barushe abanyumurenge abanyumurenge nabo bafite de liens ziri hariya kimwe n'abandi bose donc njyewe nabaye nakoreye muri North Kivu mageze buri gihe cyose nahageze nahageraga ahantu hose nageraga nasangaga abantu nkubwira abanyumurenge bari hano ni nk'uko wasanga abanyamurenge batuye mu Kizuru numvaga uri umushakashatsi ukagenda ukaje inyuma y'inzu ukabanza ukajya kurira ukagaruka ukihanagura ukabona kugaruka ukaza kuvugisha abantu ni ibintu bite uhageze ntabwo wa umenya ikibazo kuvuga ati ibintu twebwe ibintu tuba tuvuga iwacu umushinu abantu barabamaze barabamara ugasanga umuntu yavuze ahantu yipfunda akipfunda ahantu mu bahundi ugasanga abana batandatu batagira se na nyina ukabaza abana naragendaga ku mugoroba ngavuga ati none abacu abakolege batamunyaho nagiye kaje kubaza abana wowe nta bene wanyu ugira no kuri goma rye n'igisenyi nta bene wanyu ufite bahunze rye na bene wabo bari mu Ruhengeri rye none se bizagenda gute ati nitwebwe twasigaye byagenze gute ati barabishe bose alo ibyo bintu rero ugenda ukanga abandi bantu bapfuye nkawe ibyo bintu vraiment njye ibyo bintu ndabigaya mbigayemo abanyamurenge kutagira kutagira intere yo gushakisha ngo umenye icyo abandi bantu bazi abanyamurenge bamenyaga abantu no muri Kivu baje kwigisha iwacu wabonaga umuntu bakavuga umunyarucuru ngo yaje kuvuga ngo bafite umuvuga butumwa uvuye mu rucuru naho niyo liya twagiraga n'abantu mu rucuru rye ntayindi nibura abantu mu Rwanda abantu mu Rwanda mu nefu singa nefu bo baraje bagira mu ruguru nibo bigishije ba David nibo babigishije uriye bari abatitura utari mara bagize iriya ruguru bahunga donc alo abantu mu North Kivu ntabwo twababonye ntabwo twababonye ariko ifo investir niba hari abantu bababaye niba hari abantu bababajwe bibo batangiye kubica kuva no natuwa iyi Rio de la Cinema mwe mubona ya 2017 kugeza 2024 ibo yatangiye kuva no natuwa bakica abantu bakaze bica abantu 3000 3000 personnes to nicyo nicyo kibazo gihari je icyo narangizaho mwagumye kuvuga byo kwirwanaho icyo prise de conscience abantu bagomba kugira nukuvuga ngo se muzavoma mukuvomera ngo mwisafuri tobotse buri gihe afdel c'était toujours pour le droit et c'était pour le droit c'est des c'était pour le droit m23 c'était pour le droit alors je pense qu'il faut vraiment repenser politiquement il faut penser turi capable kwirwanaho nta bantu bari capable kwirwanaho na Kabila uriya muhungu Kabila le Joseph yabwiye Ramazan Shadari aramubwira ngo abantu muri kino gihugu bari capable bemera kurwanira igihugu bari patriote bashobora kurwanira kino gihugu bakagipfira ati nabangaba n'abatutsi n'abanyamurenge ndabandi hari n'abandi bashobora kurwanira Congo bakayipfira kandi nabo banayipfiriye a grand proportion ariko se ese twebwe tuzamera nk'abafulani abafulani bo muri Nigeria nibo ubuzubaho imbunda umututu bakawushobora gusa il faut voir les solutions politiques comment on peut résoudre ces problèmes dans une façon politique merci cyane
Urakoze cyane Dr. Alex ngire ngo amagambo Alex avuze sinzi ko ari umuntu wabasha kugira ikintu arenzaho. Urakoze cyane wari watinzeho gatoya ku bandi ba intervena. So nyuma haje kuzamuka sinzi nimba Safari yaje gusubiza cya kibazo bari babajije bamubaje nk'umukuru wa community. Hanyuma tukaza kwevoriwa twagize hari abandi bantu bazamuse kubaza ibibazo barimo Mputu Lazare na Frère Lazare Dr. Lazare. Mbere yuko abo bantu babaza ikibazo nagira ngo Safari sinzi nimba wagira amagambo make wasubiza ku kibazo wari wabajijwe. Urakoze cyane Ruchi. Ibibazo byawe byinshi sinzi niba wasubiramo neza icyo kibazo. Just to make sure nacyumve. Urakoze cyane bakubajije ikibazo nk'umukuru wa community. Sindi kwibuka neza uwakibajije ntaza gukoresha amagambo atakoresheje. Inganji niwe wabajije. Wagisubiramo nani bana Oxygen wagisubiramo. Yabajije niba nta procedure yahaba nka community kugira ngo ikibazo kibe muri justice. Urakoze cyane. Yes. En fait nicyo kintu Alex nawe akomojeho what action parce mu bintu dukora space wise hagomba kuba icyo twakwita call for action. The call for action should be something following up. Tuvanye imiki turangiza ikiganiro ngana na Ricci antumira muri kiganiro nambwiye nti ikiganiro kigomba kurangira dufite icyo ubwira abantu uvanye miki ubutaha ni igihe uzabazwa wakoze. So uriya wabajije avuga ati twebwe nk'abakuru bahagarariye za community za mutualite zacu naje mu izina ryanje ariko biragoye cyane gutandukanya umuntu n'inshingano ze ariko muri uyu mwanya mpagare nka Safari. Ariko mu byonzi kandi twakoze nka community nk'abayobozi bahagarariye ubwoko muri branche ya Amerika nabo dukorana bahagarariye muri Canada muri Congo no mu Buraya nuko iki kibazo twakigize cyacu Alex avuze uburyo twakoranye hamwe turi gusoma ama page 600 kugira ngo tuyavanemo inyandiko twageza kuri parlement y'ubiri ariko ntago byagarukiyeho mutualite zacu ngubu dusanga ko nta kindi kigomba kuzabika amateka cyazahindura aya mateka mabi turimo tugere ku mateka meza nuko icya mbere tugomba kugira documentation. Iyo ni number one. Nashimiye ndakeka wazanye igitekerezo na David yabivusubiyemo kugira one database amaresheshi yobo nani Dr. Alex akora yandika tugomba kuyashyira hamwe yose ni muri biriya twasomye twandikira parlement bubiri ya commission nibyo wabonye uriya ushinzwe communication mu isoko Europe asubiza muri cya kiganiro cyakorewe na Louis Michel arimo biriya ni hejuru inyandiko twanditse hashize imyaka itatu twayanditse rero nk'abahagarariye community nizo zandiko dukomeza kwandika hari ibindi bikorwa bikomeza mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka. Isoko na gakondo ndakeka twandikiye abasenateri bose muri Amerika tubabwira ikibazo twandikira Conseil de Sécurité des Nations Unies ariko twandikira nka community tabu twandikira kuko tuzi ko ibyo twandika ni amateka inyandiko zifite agaciro ariko kugusubiza muri kiriya nuko mu rwego rw'ubutabera dusaba noneho mwese uvuga ngo I have something to do je peux faire quelque chose come on garagara mu bikorwa apana mu ngambo mu mvugo gusa nuko cyambere ugomba kujoininga za organisation za mutualite zanyu niba kuri uyu munsi nta ruharugira muri community ukomokamo uri muri Nord Kivu ukaba muri Sud Kivu ariko kagira uziko za mutualite ariko kazi ziri gukora wowe ndutanye umusanzu wawe tuvuge muti igikorwa ndagishigikiye ntacyo muzageraho ntacyo twagiraho hamwe twese ni bya bindi bizatuma duhora mu bibazo rero ndahamagara buri mutu wa mbere action ya mbere garagara muri mutualite zawe tanga umusanzu wawe umukwira ngo mutualite ikora akazi muyisaba gukora muri iki kazi bakora rero nakaye kandi dukora twewe nk'abayobozi ba mutualite nuko hari urugaga collective des avocats murayizi
nizere ko Innocent ntabwo yaje uyu munsi ka coordinateur wa collectif des avocats. Icyo dukora ni iki? Nuko documentation tugomba kuyimaintaininga cyane cyane bari abantu bakoze inkora maraso nk'ababita kwira. Imvugo nibintu iriya ni genocide en parole. Ntabwo tugomba kwifata ngo yabivuze biratambutse. Rero icyo cya mbere bari abantu tugomba kuhakorera documentation tukayibika. Na hari ibyaha bya imprescriptible genocide contre le Tutsi iranditswe mu 8 mu ruhame mpuzamahanga. No one can deny America can use za langage na bahutu n'abatutsi n'abatwa. Sasa ireya ni America. America cha playing a game kugira ngo itemere icyaha kuko hari ingaruka mu buryo juridique. Yemeye ko haba genocide y'abatutsi kandi Bill Clinton ni wari president. Niwe wasabye Madeleine Albright wari secrétaire d'état des États-Unis wagiye kuri Conseil de sécurité abwira le 15 membres abwira ngo no kimwemere kuvuga ijambo génocide ngo nubwicanye busanzwe ariko u Rwanda nk'igihugu rwarabirwanyije ubwo génocide yaremere abatutsi muri Congo ihari nayo ni génocide ikudukorerwa bitakwira arayikora kugiye avuze ijambo yakutumbara amanuka kica abaturage hari igihe muhindo nzanye avuga ijambo umuturage mayimayi iragenda ikicinka kazitemagura bariya bose biri documented na collective des avocats imanza zirahari kuzazijyana kuri cour pénale internationale ubu birigi ni igiki twarurega yes nshiki Alexi Alex gitekerezo cyo gufata ikibazo tukakigeza mu bibazo mudama ariko mbere yawo documentation akenewe kwandikira ubirigi nabira ngo ahangaho ntago numvikanye na Alex kwandika ntabwo arubwo ngo wandike mayimayi kubwira ngo mbese wambwira uburyo watwishe no ububirigi bwaratwishe bwabibye imbuto virus yakomeje kutwica kutangira kubisekuru byacu kugeza kuri generation y'ubu ngubu uyu munsi we need to establish twebwe twababaye responsibility y'ububirigi tuyandike kandi tubisinye iyo ni responsibility yacu tubibageze imbere yacu next step ububirigi buzaregwe abantu banababishwe hejuru the language muri 64 muri 1864 Paluku Deni wari ministre de l'interieur muri Nord Kivu yakoresheje iyo mvugo y'ababirigi bazanye kutwita abanyamahanga basogokuru ba data bagiye mu mashamba muri 64 icyo gihe ububirigi ufitemo responsibility y'ibyakozwe kuko mvugo yari vuye iwabo muri 59 donc twebwe nk'abaturage rero dufite izo nshingano kugira ngo number 1 kwandika inzandiko izo twanditse hashize imyaka 3 mubonye riri ajambo Louis Michel yavuze ntabwo yari kuzarivuga nta nzandiko za manje zandikwa aho ngo ndakeka ko tugomba kubyumvikana ntabwo Louis Michel hari yagiye kubivuga ariko bimuturutse mu mutwe nuko ari inzandiko zari zimaze kuba nyinshi zigeze kuri ofisiye zimubwira zuti mufite responsibility niho yafashe riri ajambo ariko dusaba ko le roi de Belge nawe twamwandikira wowe amateka ya Congo amateka y'abatutsi n'abanyamurenge muri Congo you have number 1 you are the number 1 responsible documented tubyohereze tepe ikurikira urugaga rw'abavoka tugomba kurushigikira turiho hari gahunda itegura murazi ko collective z'avoka kugira ngo imenyekanishe ikibazo cyacu nababwira ko hamaze gukorwa conference press conference zakorewe Brussels zakorewe kuri siège des Nations Unies mu kwezi kwa kabiri 2023 tubwira abantu ba Nations Unies Conseil de sécurité yabereye i Nairobi mwarayikurikiye mwese bahamagara abishwe bazira ubwoko bwabo ngo baze gutanga za temoignage zose zarabitswe ziriho zirakorerwa documentation ijyanye n'amategeko i conference de presse akore Kinshasa yagiye kugaragaza ko abari gufungwa bose bari kuzira mu bitare prisonniers de faciès murazi ko muri biriya byose turuvuga twegwe nk'abatutsi twitwa ariko tugomba kumenya ko hari bene wacu bandi moko bari kuzira yuko bari kuvugira abatutsi so tufatiye ikibazo nkaho buriya burabwicanyi ntabwo bwishe buzica gusaba abatutsi buzica n'abandi
n'abari bose they are victims na we need to talk about them donc imbagiri muri ya muri makara n'umuzini ma prison ko nani oxygène abivuze ni nyinshi cyane rero donc ya iteng pour me résumer nasubiramo icyambere inzandiko abakuru ba mutualité barazanditse mbere ubu ngo twazikora hamagara mutualité zanyu dufatanye twandike inzandiko twazanditse muri 2021 2024 nayo zirakenewe cya gatatu no gukomeza gusupportinga nani collective des avocats kuko niyo izatugeza ku butabera kandi igihe cyose mu myaka 10, 20, 30 ndangiza nasaba ko abafite inararibonye muri technology muri management ya database ba mwenkurubyiruko Richi na bagenzi bawe mwige byo mwa creating a database ari ama document yose twagiye twandika afite agaciro cyane nsubira inyuma nsubiza Alex kwandika ni byiza kuko amategeko ndakeka ko Alex igeza mpamagara muri rwandiko twanditse muri 95 turwandika ari ntabwo twari tuzi ko ruzagira impact muri imyaka ntabwo twari tuzi ko uyu munsi impunzi zaba zikiri mu Rwanda ariko ibaze ko urebye kuri paragraph ya 17 ku page ya 8 twanditse tubwira amahanga zirampunzi zigiye zukora abatutsi zimuka zazite ko zagiye kwa bene wabo mu Rwanda zizagaruka mu buryo bwose zisubira wabo muri Zaire icyo gihe twabyanditse ubu ngubu abana bari kurwana uyu munsi bararwanira iki baravuga bati ducura impunzi zacu ibyo twabisabye 1995 ntabwo Rwanda rwari ntabwo icyo gihe ntabwo Rwanda rwari muri Congo nta ntambara yakabaye ariko abantu baricwaga a rero ikibazo cyacu nuko ari twe tuzagishira imbere imbaraga zacu hamwe twagera ku bibazo byinshi nari ku bisubizo kandi nditwe bizaturukaho ntabwo tuzabirindira kundi muntu wese murakoze cyane. Thank you so much Safari ndagushimiye cyane na recommendation mwa duhaye ngire ngo abasore benshi bari kumva hano birabareba nabashiki bacu ngire ngo dukomeze hari groupe y'abantu bazamutse nyuma bashaka kubaza ibibazo mbere yuko dusubiza aba intervenants bacu amagambo barimo Mputu Lazare na Free Dr Lazare mwabaza vuba vuba mwihuse kuko turimo turagana ku musozo tumaze umwanya munini hano murakoze. Murakoze mwiriwe mwiriwe neza njyewe ni reaction iremewe cyangwa ni ibibazo gusa ya iremewe ok Monsieur Safari umaze kuvuga urakoze avuze ibintu byiza bifite agaciro bifite ubwenge byiza pe kandi nanjye ndabishigikiye ariko nkaba afite impungenge kuko uravuze ngo d'ici 10 ans 20 ans 30 ans nigo justice izaba rendue none hagata mu gihe justice itaraba rendue qu'est-ce qu'on fait toi niki cyaba gikorwa kugira ngo abatutsi muri Congo barekeraho kwicwa kugira ngo at least ok je comprends la justice internationale ariko ntabwo tubana n'ababirigi buri gihe muri Congo ntabwo tubana na CPI ntabwo tubana na bari abantu bose buri gihe muri Congo abatutsi bisanga ari bonyine b'abanyekongo bakicwa na bene wabo b'abanyekongo bo mu zindi tribu mais entre temps qu'est-ce qu'on fait réaction yanjye ni iyi ngiyi nuko nkuko twese tubizi il n'y a pas de justice pour les faibles kugira ngo umuntu yumvikane nuko agomba kuba afite imbaraga agomba kuba afite ijwi rituma yumvikana nizere ko muri kunyumva désolé turakumva yego so c'est bizarre mumbabaye kuvuga aya magambo nyuma y'umu intellectuel ukomeye nk'uyu yumaze kuvuga je vais peut-être descendre d'un escalier ariko ndaba ndi kuzamukana none c'est bizarre yuko twese tuba muri Congo no kuvuga abatutsi abashi abahutu abaluba n'abandi bose etc etc tukagira abantu nka bitakwira nka nzangi nka l'autre lasiki l'ancien gouverneur paluku sibyo baza bakajya kuri radio
bagatena des propos zirimo incitation à la haine bituma abatutsi bicwa hanyuma lundi bakabikora bagataha bakaryama neza nta kibazo mardi bagataha kugeza dimanche le 30 bakajya kuri banque bagahembwa entre temps akazi kabo kari gukorwa amagambo bari kuvuga afite impact abatutsi baricwa n'umuntu utaruzi umututsi ni nkaho aba yabwirijwe agakizwa no kuvuga agakiza ke no gufata umuhoro cyangwa imbunda akagenda kica umututsi hanyuma akavuga ngo ibyo nabwirijwe ibintu nabwiye uyu munsi binyigishijwe nabisoje kuva uyu munsi être patriote no kuvuga traquer un tutsi ukamubona ukamwica so entre temps il faut que umututsi muri Congo akomera nkandi moko yose no kuvuga agomba kugira ibikorwa akora bimukomeza bituma nawe umuntu wese utekereza umututsi avuga ngo OK d'accord on les aime pas ariko ils sont forts on doit les craindre on est obligé de conjuguer avec eux parce que on n'a pas le choix qu'on les aime ou qu'on les aime pas on doit habiter ensemble on doit cohabiter kuko barakomeye so hano hari kuri thématique uyu munsi hari inkurikizi gukuraho chef kucumye abanyamurenge kaya bijombo etc. Bon écoutez moi je pense que hari makanika deja uri gukora umurimo ukomeye cyane mwiza wo kurinda abanyamurenge na zira parties zose ayobora nimba hari umuntu nakohereza akanyohereza message yange le message que je lui envoie si c'est nécessaire ndavuga si c'est nécessaire gushiraho abo ba chef tribal abo ba chef coutumier si c'est nécessaire tangira ubikore OK parce que il faut pas attendre que Kinshasa iva hariya ikaza kubigukorera hari ahantu M23 AFC n'ahandi hose bari si c'est nécessaire ndavuga si c'est nécessaire kubikora il faut déjà commencer à le faire si c'est nécessaire de les rétablir il faut kubashiraho il faut pas attendre que bira bintu bikorwa parce que entre temps tugomba kumenya ikintu kimwe monsieur Safari na urabizi nuko les blancs ibibazo turi mu uyu munsi niwo babiduteye nuko uvuga n'umunsi bazashaka kubidukemurira ils le feront à contre-cœur parce que ce qui les arrange uyu munsi ni situation turi mu ngubu nuko tumvikana nuko kwicana na moko ibyo byose biratudindiza muri développement biratudindiza mu bumwe n'amajyambere y'abanyekongo en général sibyo biradindiza umututsi kujya ku ishuri hamwe n'abandi akiga kujya guhitamo ahatura muri Congo hose kuko hose ni iwabo guhitamo ahatura kugira ngo ahubake ahabane n'umuryango we etc ibyo byose biramudindiza alors ces gens igihe cyose tubandikiye igihe cyose tubandikira les lettres barazibona et quand ils les regardent baravuga ngo ces gens nous sommes auteurs de ce qui se passe chez eux aujourd'hui ariko nanone bon tant qu'ils ne sont pas encore forts mu gihe nta bitarasakuza cyane babe bagumye aho ngaho mais entre temps abo batutsi kirasiku banakufa donc il faut maintenant envoyer des signaux cyangwa des messages forts très fort ku buryo umuntu wese yumva ari muri insécurité uyu munsi ntago ushaka kuvuga umujuif uko wishakiye kose ubuzi neza ko uri Kinshasa uri Kigali uri Maputo etc uravuga umujuif nabi ubuzi ngo mes jours sont comptés anytime ibintu navuze byumvikanye nzi ko ubuzima bwanjye bushobora gushira anytime ushobora kugira ikibazo kubera ijambo navuze ribi ku mujuif c'est ce qui doit se passer avec umututsi bien sûr n'undi wese nashaka nawe bikore ariko ku mututsi kubera igihe niveau ageze atotezwa yicwa yangwa ibirya byose agomba kugera kuri niveau aho nawe atinywa umuntu wese iyo zina umututsi rikaba terreur pour tous les congolais akavuga ces gens on doit conjuguer avec eux on doit vivre avec eux donc entre temps d'avuga on fait quoi entre temps on fait quoi les lettres on va pas attendre 30 ans pour que la justice soit rendue entre temps on fait quoi merci beaucoup Ok, merci pour tout. Comme ça, on continue avec Free, Dr. Lazare, Hanyuma na Lazare, Mukomeze. Urakoze, Richi, uranyumva neza? Ndakumva cyane. Ok. Nanjye si ikibazo cyane nshaka kubaza, ahubwo naje ndashaka gukoraho commentaire ho gatoya.
ariko mu byukuri niba ari imputu waruvuye kubivuga abivuze nkuko nanje nagombaga kubivuga exactly. Mu byukuri njyewe ndi mvukire yo mu bijombo ibi bintu byo gufata chef de groupe ma bakamutsimbuza bagamushira bagashira mu mpfurero ni ibintu kabisa njyewe byankozeho cyane kandi ibi biri kuba muri 2024 kibyabaye mu gihe cy'abasogokuruza bikaba biri kuba ubu nyine turi kubireba mu maso yacu nifuza ko ibintu dushobora kureba uburyo dushobora kubihagarika kugira ngo n'abana bacu batazabaza ati se byagenze gute ba abashefu banyu bagiye babasiprima gute nkuko bari kubikora uyu munsi ni ikintu kibabaje kandi tugomba kugishakira igisubizo kandi byihuse mu byukuri kandi urabona uriya ejo bundi imyaka ibiri bashize se basonera bayishwe n'ibikomere by'amasansu bashiraho umuhungu wiwe ndatekereza ari furaha niba ntibeshe none dore uyu munsi baramusimbuje kandi uko bamutsimbuza sinzi niba mwararebye muri Google Map karite ya Yahoo Plateau n'amazina barayahinduye sinzi wenda abantu niba bari mu gupenga attention kuri ibyo bintu amazina uko basogokuruza bagiye uko bayise siko ubu nyine bimeze bari mu kugenda bahindura bakuraho inyuguti imwe bagashiraho iyindi niba mwarumvishije n'amagambo bidakwira rero kuvuga buri gihe avuga ku kintu cy'amazina akabesha ngo twebwe tuzatubihindura kandi mu byukuri ari politike bari gushaka murabizi ko ari twebwe ba mbere batuye muri Hope Plateau ari strategy ari gushaka kugira ngo ari amazina bavuge ko ngo ari abafurera ahubwo ngo tugenda tuyavuga uko atakagombye kuba avugwa ibi ni ibintu nabyo tugomba gupengaho attention hanyuma ikindi njyewe numvaho mu by'ukuri ibi by'ababirigi wenda two kwandika abantu bafite courage bo kwandika byaba ari byiza ariko tugomba kugira esprit yo kumva ko ibisubizo byacu ibisubizo by'abatutsi ibisubizo by'abanyamurenge muri Congo biri muri twembwe biri mu bwongo bwacu biri mu bitekerezo byacu ntabwo dushobora kujya gupfukamira umubirigi tuzi ko ari responsable numero 1 ya kano kaga turi guhura ko nako uyu munsi tugomba kwishakamo ibisubizo kandi igisubizo kimwe hari ukuntu umuntu avuga ngoya njewe nzavuga ati mu byukuri intambara kuko ibiganiro byarananiranye murabizi bano bagenzi bacu abanyamoko bagenzi bacu ntashobora kwicara ngo aganire nawe igihe yumva ko afite power kuri wewe ntibibaho n'abantu byananiye kabisa kwicisha bugufi ntibishobora kwicisha bugufi muribuka ejo bundi ibukavu ngo bagiye mu nama niba yitwaga ngo ni table ronde bagezeyo ngo barababwira mbere yo kugira icyo bavuga ngo babanze bakureho izina umunyamurenge abo ntabwo ari abantu dushobora kuganira ahubwo ibiganiro twaragerageje turagerageza bira jeho nkumva inzira imwe mu byukuri tugomba gushaka igisubizo tugashaka uburyo kiriya gihugu tugishiramo umukasi none habasigaye wenda tukabana twumvikanye naho ibindi byo kuvuga za Kinshasa n'ihindi kuko ugiye no muri parlema reba muri parlema abadepite bahari hafi barenga 300 barahaguruka umudepite agahaguruka akavuga ngo turi kumwe n'abanyarwanda ha wari wumva nawe wari wumva ibintu nk'ibyo ti hano muri parlema yacu y'abakongomani turi kumwe n'abanyarwanda abo si abantu tuzicara ngo tuganire ngo bikunde ahubwo tugomba gushaka igisubizo cy'uburyo twashobora kwavansa kugira ngo ibi bintu tubihagarike bikiri hafi ikindi nabasha kubwira aba bakuru bacu nuko bashobora kwegera urubyiruko cyane bakarwigisha amateka bakarubwira amateka bakatubwira karengane ababirigi baduteje biriya bintu byose ababirigi bagiye bakora hanyuma bikaduhesha wenda kwishakamo ibisubizo
kuruta izo mbaraga kuzishora mu babirigi murakoze cyane nyirango twafata uwarukurikiyeho ni Lazare yeah Lazare Nzoyi ariko mu gihe atarafungura mikoro yiwe twibutse abantu ko turi kugana ku misozo mu minota ngira ngo waruvuze ni 10 cyangwa 15 ni nko minota 15 tugomba kuba turangije kandi Nzoyi Lazare niba adahari tumva twamutambuka hari ikibazo urahari ngaho uvuga vuba ngire ngo nimba mubaza muvuge vuba mwihuse tugiye kurangiza turashaka kugira ngo turibere abaspika bacu kuko bose baraza kuvuga minota mike mike dufunga space murakoze yeah murakoze cyane kandi turabashimiye cyane kuri uwo butwari mwagize bwo guhostinga kino kiganiro ikindi kandi dushimira n'abatumirwa bacu muzo kuri twabigeho byinshi kandi twumvise bafite ibintu badusangiza ndetse ahubwo twanabasaba yuko byendane n'undi munsi mwabagarura ibyo nari mfite kuvuga ndakeka ko Alex na Safari babiganiriyeho cyane babivuzeho cyane cyane njyewe cyo nogarukaho ni ku kibazo mwagarutse mwagiye mugarukaho c'ububirigi mu by'ukuri icyo nababwira co umuntu wese uri aha ngaha ukicumva yuko solution y'ikibazo cyacu cyangwa se umubirigi yakwintervena mu kibazo cyacu agishakira solution cyangwa nationsin mu by'ukuri ni ibintu bitangaje biratangaje kubera nkuko bari bene wacu b'abakongomani badukora biriya bira byose bakora ntatandukaniro ry'umukongomani n'umubiriki ico kintu mugomba kukimenya ndese mwashaka ngo nabibona muzanabirebe n'umunye politike wese wa Kongo iyagiye buri weekend baba bari mu Birigi nuko uvuga ngo ubirigi rero ntabwo bwakora ikosa ryo kuvuga ngo rurangiza umubano wago na Kongo ku kibazo cyacu ntibishoboka kuko bafite inyungu nini cyane muri Kongo kurenza inyungu batugiraho kandi kindi umuzungu ari wese mwaranabibonye no muri genocide yabaye mu Rwanda abafaransa bagira uruhare muri genocide ariko ejo bundi baza kugaruka ku Rwanda kuko babona byenda hari ico bakeneye ku Rwanda ndetse ahubwo bemera kwigomwa bimwe mu byo bigomwe kugira ngo bagarure kandi umubano mu Rwanda nuko babonye u Rwanda yuko hari ico rwagezeho hari ico rwigejejeho rero nkaba nasaba yuko buri muntu wese twakwishaka mu igisubizo cyacu cyane cyane nashigikira ibyo ngibyo gushaka ubutabera bwo kugana inkiko tugomba gukerea tax force muri sekta y'urukiko mu gice cy'urukiko abandi hari abavandimwe bafata ubwo bafashe umututu na bakagira n'abandi baje muri sekta y'urukiko bakagira byenda tukaba twagira icyo tugeraho ariko icyo tuzageraho cyose tuzakigezwaho n'amaboko yacu n'ibitekerezo byacu n'imbaraga zacu n'ubumwe bwacu urakoze cyane ubumwe bwacu nibwo uzatugeza ku cyo tuzageraho cyose cyose cyane cyane nasaba ubumwe bwa province yombi yaba muri sud yaba muri nord
twese tugomba kugira ikoko kiba dufite kibazo kimwe tugagira ubumwe bwo twagera kuri kira twagera kuri bira bisubizo. Yeah. Urakoze cyane Lazaro, urakoze cyane nabandi bose bakomeje kuvuga. Ngire ngo turimo turagira ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nabonye hazamutse umuntu umwe, Justin Afazari, kandi nibura twagomba gukora synthèse y'ikiganiro, ariko ibyo ndaza kubirekera abari aba intervenant nibo bari buze kugira batubwiriye ijambo rya nyuma. Buri muntu aragenda avuga umwanya muto. Afazari, uvuge ijambo rigufiya, hanyuma mbere yuko Safari agenda hari ikibazo ntekereza ko Kingdom yari yabajije yakimusubiza, hanyuma turaza guhita dukora tour y'abatumirwa bacu bagende bavuga ijambo rimwe. Turaza no gukenera na update, twagize amahirwe tukaba turi kumwe umwe mu batumirwa ni Oxygene, abadufitiye amakuru menshi araza kuduhereza update aze kuvuga ruwa nyuma kugira ngo tuze kumenya amakuru yuko birimo biragenda. Hanyuma Richi, twibutse audience ko abantu bari kuzamuka, nta muntu turi kongera gufata kubera ko iminota yarangiye. Oh, urakoze ngaho Justin Afazari, ngaho vuga ijambo rimwe rigufi hanyuma tu dukomeze. Narangiza Justin, ndaza gucishaho iyo hari audio ndi buze nanone gucishaho before yuko tugaruka kubatumirwa. Ya, murakoze host na co-host, murakoze, nshimira cyane abatumirwa bacu harimo professor wacu Oxygene twatumenyereye ariko yazanye n'abandi bavandimwe. Numvi murimo muranyuva? Iturakumva, turakumva. Yego. All right. Okay, murakoze cyane. Yeah, so ndashimira abavandimwe bajye bahora baza kabisa, nshimira ababatumiye. Bajye baza ari kenshi batuganirize, baganirize urubyiruko. Bajye banabakora n'ibiganiro byagererwa urubyiruko kugira ngo tubashe gukomeza intambara igenda imbere yo kwibohora. Icyo rero nshaka kuvuga no gushyigikira abantu badashyigikiye kwandikira ababiriki. Gena yabigereranya nko guhereza impyisa amaboko. Ababiriji na FDR batariho Kongo ntabwo abamayimayi baba bica abatutsi bo muri Kongo babishobore. Nta ngufu zo bafite ingufu z'ababiriji n'abamayi na FDR. Iyo ko abo nibo bantu batuma akarere kacu kari mu muyonga. Ariko n'ababiriji nabo bakafite bashemeje. Numva niwamara kwandikira mu Bubiligi uzandikira n'abashinwa, uzandikira n'abarusiya. Ikiza mu Bubiligi, ikaramu nziza ku Bubiligi ni imbunda. Iyo ngiyo ni uruga kumumuriro, umuntu agafunga iryo ribavomaho rituma agira umwuka wo kuvuga, hanyuma no kwirukana FDR mu karere. Icyo kintu iyo retre abana n'abuzukuru babo izabageraho kabisa mu myaka 2300 kubakura hariya bakava mu nzira. Icyo kintu cyaba cyiza. Aho kwandikira mu Bubiligi jyewe nahitamo kwandikira aba Professor Lumumba, kwandikira aba Perezida bose muri Afrika no kubasura se cyangwa se parliament zabo ukabedika, kuko abana benshi b'urubyiruko bo muri za Uganda, Kenya, za Burundi ntabwo bumva akarengane k'umututsi muri Congo. Kubera iki? Genocide ideology imaze kubinjira cyane, interahamwe zakoze akazi zarabasansibirije n'ababiriki baragasansibira barabafasha, ibinyama abazungu barabafasha, byinjiye mu mitwe yabo cyane ku buryo ntabwo yivuze umututsi w'umukongomani bahita bumva umunyarwanda. Yuvuze M23 bumva RDF. Rero abo ni abandi babisansibiriza n'abo bantu. Ikintu cyiza ni ukubigisha no kuba umuntu yatumira yenda baraba YouTuber babo cyangwa se abajournalist babo bakomeye b'inyangamugayo baba panafricanist bagasobanurirwa icyo kibazo kiri muri Congo neza biri clear. Nk'aba bagabo b'abahanga icyo kintu bagiye batumira bajya muri za parliament zabo bakababwira, byaba byiza cyane kuko FDR igaburira abapolitisi benshi bo muri kara karere, bigatuma n'ababiriki babari inyuma, bigatuma ijwi ritagera mu Banyafurika. Nibo bazarangiza ikibazo, nibo batanga iyo musada, nibo ubu ndayishimira arimo ararwana hariya. Kubera iki? Hari abazungu babimusabye, of course n'izindi nyungu harimo zo kwica abatutsi nk'interahamwe cyangwa se nk'uko ari interahamwe nawe muri kamere ye. Icyo ni ikintu nzi, urumva. So
ari hari ari kumwe n'izo FDLR byose bakorana ni kuvuga rero no kubafungira no kubatumuriro njyewe icyo nemera nuko twa nuko komeza urugamba no gushyigikira urugamba no kwigisha abana bato no kubabwira agaciro nuko kugira kudaperda identite kuko abenshi bamaze kugira muri ibyo bihugu bagatuma umuco mpura nabo nganira nabo numva umwuka wabo ko bameze ibyo rero ni ikintu kibi cyane tugomba kwirinda so murakoze cyane. Yes, nono munyemerere twumve iyo audio hanyuma tuze gusubiza mwarimu oxygene mikoro na safari ndetse tuze gusoreza kuri muzebano. Kaka yangu unaongea mzuri sana. Mie siko mtu wa M23 na AFC. Lakini mimi naona kisi niko hapa Goma, mimi nasemei maneno hapa Goma, niko Goma. Kuona gisi basoda wanatesa population, polisi natesa population, wengine wanaita se bazalendo wanatesa population. Hapa tulishaona wakombozi wa hii nchi ni AFC na M23, hata siko M23 na siko AFC. Lakini tukiona guvernema gisi natutesa hapa, batu banakufa sama nyama, banaua batu, banakuya kusakaje manyumba, banaiba, batu wanafanya operation de 0h mpaka 5h, de 22h jusqu'à 5h. Masasi zinalia, hakuna intervention yoyote. Population inateseka sana ya Goma. Butembo na Beni kuko benye bale banzanzu viko wanakuya wanadanganya watu ba nani ba bajili wanadanganya watu. Batu ya Butembo wananza fanya bunyama, wanakula manyama za batu bandugu yabo, bayi mekome yabo. Unachinja mtu na kula nyama. Hatuna guvernema? Mpaka saa hii hatuna guvernema sincerement. Tunateseka, tunateseka. Me Mungu hata siko na M23 wala AFC. Me mina tunaomba shiba kaji wa Goma. Mungu apatie AFC nguvu, apatie M23 nguvu, bakuye watugombole, watutoshe mwai mateso. Batu wiko wanachinjiwa, batu wanauawa, batu wanaibiwa, azarani komsi, hakuna leta. Data. Ya l'absence de leta? Ya l'absence de leta? No. Sasa tuko wanani? M23, bakisikia hii message. Na AFC, mtu saidie mtu gombo. Musikawie kukuya Goma, musikawie kukuya Butembo, musikawie kukuya Beni, musikawie kukuya Ituri, musikawie kukuya Sud Kivu. Tunateseka. Tunateseka. Mtu saidie. Nilikuwa na wachukiaka mbele, lakini nishaona kumbe. Baisha niambia espasi yenyi munaokipe yote watu kuna amani. Bakimbizi wote ba deplase wote. Biko wanatafuta bakuye mu manyumba zao. Guvernema na bakataza. Kwenye biko bakimbizi ba deplase wote banateseka. Banateseka. Mutusaidie. Mutusaidie AFC na M23 mutugomboe. Musishinde munafuata ile communauté internationale. Musifuate MONUSCO. MONUSCO itufalie kitu. Communauté internationale itabakondane kwa nini? Mukombole bandugu yenu bakongole. Hatuna bezwe ya makominote. Mutusi ni ndugu yetu, mutu ni ndugu yetu, makominote zote, etni zote za Congo, nous sommes tous des Congolais. Nous ne sommes pas des Rwandais, non. Mais nous sommes des Congolais. Juu ya nini vitu vyote vibaya vyote wanavitia ku Rwanda? Juu ya nini? Rwanda iko na jidevelope. Rwanda wanavote president wabo a 99.5. Kwa
Kuchu president wana anadevelope peyi biko na amani. O Rwanda iya la amani. Biko na president wa bien. Pourquoi pas chez mon Congo atwezi pata president sa Paul Kagame? Pourquoi pas? Chez mon Congo atwezi pata president sa Kagame. Sina shi tuombe Mungu, si tunaomba Mungu jinsi Banyarwanda wanaomba Mungu. Mungu alibapatia president wa bien. Sina shi tulombe Congo. Tuombe Mungu atupatie president sa Paul Kagame huko Congo. Tena ule president atatoka mwa AFC na M23.3. Mutusaidie niko na wachukia nishabapenda sana. Ninjo bakombozi wetu mfanye mbio mutugombole. Rakoze cyane. Mwarimu oxygene anawe umuyobozi w'ikinyamakuru Top Kivu. Nyuma y'uyu muturage niki wakongeraho wenda tuzagona ku musozo dufata nabandi. Murakoze cyane ibyavuze byo nokuri mu maraporo dufite buriya mu mujyi wa Goma buri joro ryose ntabwo habura gupfa abantu 10 kugeza kuri 20 bishwe n'intwaro zatanzwe hariya wenda kubatabizi uriya mujyi urimo abasirikari basaga 50,000 bafite intwaro andehoro y'intwaro zatanzwe harimo abamercenaire bagera ku 900 harimo ingabo z'u Burundi zigera ku 10,000 harimo ingabo za task force za ntuza za garde républicaine harimo regime ebyiri 14e na 13e regime zose ziri hari mu mujyi hariho ingabo za operation harimo ingabo nyinshi singombwa ko tuzivuga tudashizeho FDLR ibihumbi bisaga 17 nubwo aba expert ba nations ni bavuze ngo ni igihumbi urumva ni ya conspiration nyina abazungu bakora bavuga ngo FDLR ngo ni igihumbi kandi hayitwa ku muheto haherutse gukora pass out intera amwe batraininze 1,500 abona batraininzwe jo bundi urumva umujyi wa Goma uragowe cyane inzira zose za ravitaye mazirafunzwe noneho shiremo izo ngabo zose n'intwaro zirimo abaturage barapfa buri munsi iyo umuntu afitanye na konfi n'umuturage wakantu gatoya gusa umupaka parcelle wa santimetero 50 aguhamagarira umuzalenda akamwishyura 15,000 ntanubwo byeneye n'amadorari 10 umuntu akamurasa famiye yose akayirangiza ibyo byose ni ukubera Tshisekedi yahaye intwaro arabaturage muri cadre ngo bashakishe umututsi wese bamukureho bamurimbure none dore amadega atangiye gukorwa iri appel yose 13 imminent sibyo ko twe turabashakashatsi ntabwo turi AFC ariko abaturage barumva absence de l'etat muri make rero solution zose zari ya kira gihugu kwiye kubona amahoro buriya zatangiye muri 99 hari akoro zabaye yabari akoro ya San City yari akoro nziza gombye kuzana amahoro habaye ama conference menshi sur la paix haba conference za Goma haba conference za Kinshasa habaye indi conference abaye Lubumbashi bira byose byarananiranye igisubizo rero ki cy'urugamba nanga umutekano muke mu gihugu gikemuruka mu nzira eshatu hari solution militaire soit hari solution politique nanga diplomatique ndabona ko hari uwigeze avuga ati hari abantu bumva ikaramu y'urusasu urusasu muri defense ruremewe comme une solution pour une crise intambara zose zagiye ziba burya abanyaburayi bubahanye nyuma ya deuxième guerre mondiale 40-45 niho discipline yinjiye kila mtu akaheshimia mwenzake niho base bavuga ati Ubudage ni puissance européenne abafaransa ni grande puissance abaki kubera bakubitanye urusasu buri muntu yumva imbaraga zundi umwe aravuga ati ewana mimi na chat shiraha chini ewana wewe uniongoze girango ni byangombwa cyane muri solution ko urugamba rwo kwibohora rugangombwa kwibohora kubera iki umuntu ukoze uko ashoboye kose akakugira apatride buriya nta bwicanyi burutu bwo ngugo noneho kuko turi kaya bijombo iyi ngiyi nindi preve iyo ngiye kuzindi nyinshi zakozwe bumva ko iyo conspiration bayikomeje nyuma yaho urumva hari ibindi bizakorwa ukazasanga kandi umuturage usigaye njyewe ndashimira Fande Makanika kuba yarahagurutse kugira ngo iki cyago agihagarike ndashimira Fande Makenga kuba yarahagurutse kugira ngo iki cyago bagihagarike
ni ibintu byo gushyigikira hagomba kuba rapport de force ariko iyo rapport de force igomba kuba gushyigikirwa na lobby politique na diplomasi kuko mu isi hari abantu bayobora bataboneka bafite za lobbying dufite lobbying eshanu ku isi ntabwo arizo ikigisho cy'uyu munsi ngira ngo ababikurikiye twabivuze izo lobbying zigomba gushakwa mu bisubizo byahari tugomba kubyishakamo ariko tugashyigikirwa kuko tubikoze nabyo twenyine hari abaturusha amaboko buriya mu ishyamba harimo intare hakabamo za mboloko mboloko muringala antilope excuse hakabamo za krokodile za kayima kimwe kirya ikindi ikindi ikarya ikindi ikindi ikarya ikindi je pense que c'est le moment aussi que communauté zombi zihaguruka muri diplomasi kugira ngo imbaraga za diplomasi zishyigikire la pression militaire iri muri terre noneho n'izindi mbaraga za politique kugira ngo ira processus yose yananiranye MONUSCO yarananiwe ama conference yarananiwe je pense que pression yantuza ikenewe cyane hari umubajije ikibazo ati cyambere niwe ari Claude yavugaga ko hari abaturage bo muri Kivu baragiye muri Bakongo ibyo nukuri hari ubwoko hari yahitwa Chela Chela ni a quelques kilometre uvuye hari ya Boma hari ubwoko bwitwa Basundi ubwoko bw'Abasundi ni ubwoko bavuze ngo ntabwo baza ahantu bwaturutse noneho bamwe bakava ngo bavuye Angola abandi bakabashira nabo ngo naba Brazzaville abandi ngo naba Kongomani ariko nyine nabonanye n'umwami wabo ambwira ko sekuruza wabo yamubwiye ko hari bashoboka kuba baraturutse ngo muri Kivu ubwo bwoko burahari ugiye no kuri internet wandikeho Basundi Basundi ni ubwoko bura muri Bakongo na Bakongo byemezwa ko bafitanye isano n'abantu b'Abanyarucuro bya hafi cyane urebye n'imirire yabyo barya amateke gusa barya ibishyimbo barya n'intuza ntibarya inkima ntibarya inzoka ngo mico yabo ntabwo byemewe kandi nabo barorora nibo sene bwoko hariya muri Congo Central bafite umuco w'inka banywa n'amata ubwo bwoko burahari rero niba ari Claude wabibajije tuzashakisha nibibe bifitanye lien na relegation y'abashefu bahariya muri Rucuru bagiyeyo ariko ubwo bwoko burahari bw'Abasundi kandi basa n'abatutsi bo muri Norkivu ikindi twavugaho muri processus ya justice irakenewe cyane nanjye ndabishyigikiye no kwandikira aya mahanga ni muri cadre politique nabyo bigomba gushyigikirwa bikajya mbere tuzagerageza mu bushakashatsi bwacu gufasha abazashobora kwandika kugira ngo tubagezeho preve zishoboka kuba ari amapreve ari kuri université ya Gand dutegereza mu minsi mike top kibizaba yagezeho zindi zerekana koko ibihamya bindi bifatika bizashobora gufasha muri processes kugira ngo mu minsi mike cyane amaraso amenetse mu kariya karere biturutse kuri politique mbi biturutse kuri absence ya politique izana ubumwe n'ubwiyunge fura kuzabaho kandi nge nkaba nshyigikira umuntu wavuze ati kuki mutatangira gushyiraho administration ahantu muri makanika ati administration bakuyeho chef wa bijombo rudisha chef pale ni rapport de force shora kuzavuga bakuyeho chef w'urucuru chef wa bunagana muti administration noneho bizageraho rapport de force zaboneka haba icyo bita gusinyana hamwe icyo bita contrat social iyo kontra social nubwo ngo abaturage bazavuga ati ntambara turazinaniwe ababembe aba ni abanyamurenge tunacoka muze twicarane twumvikane ukuntu tuzabana abandandi bavuga ati bana batusi tunacoka vita muze twumvikane twumve ukuntu tuzabana je pense que ibyo byose bigomba kuzagerwaho habaye une pression ikomeye cyane kandi izaca mu mbunda izaca muri politique no muri diplomasi ikomeye cyane bikazatuma amaraso ahagarara mu kira gihugu murakoze cyane thank you so much top Kivu nari ngiye guhereza n'abandi ngo barangize ariko kuko Safari yambwiye ko agiye kugenda gusa Kingdom yambwiye ko afite Kingdom 20 secondes ongera ako kantu akagusubize kugira ngo turaza gukomeza n'abanoge hanyuma na Alex dufunge space Kingdom ngaho mubaze ako kabazo gato ya Safari yagombaga kuba yanagiye d'ailleurs bakoze ntabwo ni nukuzuza ko ico nabajije bwira ndasimba kibuka kuko cavuzwe kare
nakibaje akiri karaci aba etebera benshi nabazaga kuko uyu munsi uko turangije ikiganiro mwari maze kubivuga hariho isoko hari imiryango y'abanyamurenge niki kibura cangwa niki cakorwa kugira ngo abantu bakorere hamwe barwanire hamwe bagire nubwo we yaba imiryango itandukanye ariko ibintu nk'ibi biremereye tubashe guhaguruka tugirijwe rimwe habe mes-